Mbere rero yo guhita dutangira gucuranga amakodes mu nyemerere tubanze turebere hamwe uburyo twandikamo amakodes uburyo tuyashushanyamo kugira ngo bikorohere kuba wanarireba ukaba wanaricuranga ntabanje no kuri kwereka gutya kuko biragoye guhita vision yawe igera kuri inzino kiziranga. Si urutoki rwa mbere rujya ku murya wa kabiri, urutoki rwa kabiri rujya ku murya wa kane muri front ya kabiri, urutoki rwa gatatu rujya ku murya wa gatanu. Kandi kavuga neza ntibisakuze ngo nibivuge nabi ntubangamire indi mirya. Ntuyibangamire, nta ntuyibangamire. Uvuge neza, nuvuga ngo uzagerageza kujya ukubita umurya umwe ku wundi. Uhere ku murya wa gatanu ukoresheje urutoki rwa pe. Uhere ukubita umwe, ukubita undi, ukubita undi, ukubita undi, ukubita undi. Kuko nuramukubise gutya rimwe na rimwe ushobora kuvuga ngo ntabwo wamenya ko hari umurya nta ndi gucuranga nabi. Kubera ko ndi gukubita byose. Uvuga ngo iyo ukubise kamwe kamwe. Ubona ucuranga nabi bitewe n'uko ushobora kutabyumva ariko ukubise kamwe kamwe birasobanuka. Iyo yari C, iyo tugiye rero niyo twita G cyangwa se Sol. G cyangwa se Sol uko nifatwa, ifatwa gutya. Igihe uburyo bwinshi ushobora kuyifatamo ariko uburyo nibwo buryo bw'ibanze kandi budufasha gucuranga ibintu byinshi. Hari abayifata gutya, hari indirimbo zimwe na zimwe tuyicurangamo. Urabona nibwo dukoresha ino G cyangwa ino Sol, ariko akenshi mu buryo bw'ibanze dukoresha iyi kuko urutoki rusigaye ahangaha rufite akandi kamaro ushobora kutugirira, rufite icyo rushobora kudufasha. Tuvuge niba turi gucuranga numva ko ruri kugenda rwongeramo irindi note, ndamutse mfashe nya ntabwo byashoboka. Niyo bisaba ko ufashe turi cya G kuko urutoki rushobora kudufasha mu ndi buryo, ariko ntibivuze ko ni iyi ngiyi nayo atari G. Nayo rimwe na rimwe tuzayifata kandi tuzanayiga mu isomo. Ok, tujye kurebera hamwe rero ubu bwo buryo. Nibwo mbasaba mujye mufata G kuri ubu buryo. Niba iyo usanzwe uyifatwa gutya wenda uyige n'iyi ngiyi, kandi nta muntu uyifata gutya. Ok, tujye guhera ku ntoki rero. Urutoki rwa mbere ntirujya rucuranga muri G, ntirucuranga, ahubwo dukoresha izi eshatu. Rumwe ruraza muri fret ya kabiri, ngira ngo urabona fret ya mbere ya kabiri, urutoki rukaza ku murya wa gatanu uturutse hasi, rimwe kabiri gatatu kane gatanu. Uru rusigaye uru urubanga uru rwa mbere rwa kabiri rwa gatatu, uru rwa gatatu rukaza rukajya kuri fret ya gatatu. Niyo ngo tuba twasimbutse fret ya mbere ntidukufatamo fret ya gatatu, umurya wa gatandatu. Numva turi turiga rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu, ahangaha utu tubiri ukibuka kutabangamira undi. Kamukwako agatoki gasigaye kagato kaza gufata hasi hano ku mujyi wo hasi hano, kakawufata. Yes, iyo ni G. Niyo ngo twafashe izi ebyiri ziraza nk'uko si tuba tuyifashe gutya, izi ebyiri isa nkaho zizamutse hano hejuru ari zombi gutya, gufata hano n'akandi kamwe kagafata hasi hano, aka gato hano hejuru tubiri. Iyo niyo twita G cyangwa se Sol. Niyo musanzwe mumva mu ndirimbo nka uvuga ngo yo ibirimo niyo G. Ok, iyi ni G ndiyamu murimo murayibonamo. Yes, iyo
iyo turebe hamwe indi rero ni si twize G dufite si yacu hano tucyana urindi hano twagera G izagiri rumwe hano n'urundi hano nakandi hasi mu gufata inota rero hari intoki ziba zikunze kubanza kugira ngo dufate inota zibanza kuko na akenshi ntago twagiye tujye gufata G ntago tubanza nkangaka ngo kabanze ubundi izindi zikurikiyeho aya ubundi gitari ubundi wakaba icuranga intoki zose zikinjira ku murya icyarimwe zigafata mu gitari ariko bitewe n'umuntu wabonye ugitangira ni ngombwa ko ushobora gufata utangiye ugafatisha uhereye uko intoki zikurikirana tuvuge nka do uru wari urwa mbere rwa kabiri rwa gatatu ushobora kubibanza uru kubera ko ntabwo wabanza uru nguru ngo ukurikize izindi ukabanza uru ukakurikira cyangwa se G nayo ukabanza tubiri icyarimwe ukakurikira kandi ok tugiye kubanza rero dukora akizise gato turafata C tujyana dufata C inshuro imwe C inshuro imwe G inshuro imwe C inshuro imwe G inshuro imwe ok tugiye kubikora tubikorere hamwe kuba ngo ugerageze niba uno tutari kumva utari wari barimenyera neza ushobora gufata agapose gato ukaryitoza neza ubu tugiye gufata C G C icurangwa gutya kabisa kandi wacuranga wakoresha urutoki rwacu rwa P P Mac P P P I M A C P Mac dukoresha urunguru ariko ubu ngubu ni P niturakoresha ukame ingashobora ko twahereye ku murya wa gatanu niba ari C G niba iyo turi gucuranga tugahera ku murya wa gatandatu nk'uko mwabibonye yo ntago ifite ahantu hamwe tudacuranga ducuranga imirya yose ari itandatu ya gitari C imirya itanu G imirya itandatu tuyikora turakora rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri tujye kugendana rero rimwe kabiri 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 ntabwo ari ngombwa nawe gukubitaho ariko ushobora gufata rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri ariko ntabwo ari byiza nabwo gucuranga gitari ngo ukubite ngo rimwe kabiri rimwe ntabwo mbishaka kubite gute oya ngwino hano ku mirya ujye ufata niba tugeze ku murya niba turi ahera ku wa gatanu uze ufateho rimwe kandi ikindi icya mbere ni uko ntabwo nshaka kukubita gutya oya ikindi nuko hacuranga intoki ntabwo hacuranga ikiganza cyangwa ukuboko ntabwo nshaka ukuboko ko kugenda oya hari abantu benshi akakwigisha ntabikubwira ariko biba ari ingenzi ntabwo nshaka ko ucuranga hagenda ukuboko oya impamvu ni uko uraruha cyane intoki iyo zikora muvuma zonyine biroroha nturuha kandi nabyo bisembure ok twagiye tujye kubanza dukora rimwe turabanza tubare rimwe kabiri ubundi duhita dutangira ubu ni rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri ok reka turi kumwe tujye kongera dusubiremo umwitozo wacu twagiye rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri fata C G Do Sol Do Sol Si G kandi ugakubita imirya yose nta n'umwe ujimije nta n'umwe ukuyemo ntabwo ukubita ngo oya yikubite yose byose mbyumve n'aka gatoki gashyiremo ingufu kivuga nabi nuko bite ngo kavuge ngo
kumvikane kari note gashyiremo ingufu wanakanda pose ukakitoza neza ukagashyiraho neza ariko ndagavugane kandi kindi ntago kagomba kuba kameze gutya karinganire gashinge gashinge hejuru naho niko bimeze ntago kagomba kuba kameze gutya ngo uzamure kuko ntago warifata neza birakugora kagomba kuba karinganiye imuvanga intoki zose nawe babwiye zigomba kuba ziri parallèle ziri parallèle kuri manche ya gitari umva ngo ni cyangwa se neck ya gitari hagutya tukikariho wongera subira mu mwitozo turabara rimwe kabiri rimwe kabiri ok tujye gutangira rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe kabiri rimwe aya yari amanota rero na abiri ubu ngubu tugiye kureba ayandi abiri rero y'ama minor A minor La minor ndetse na E minor Mi minor tugenda dukoresha uburyo bwose uburyo bw'icyongereza n'ubw'igifaransa kuko abacuranzi bo mu gihugu cyacu cyangwa se n'abandi benshi bagenda bacuranga bakunze kuvuga amanota hari aho bakoresha A minor hari aho bakoresha La minor ariko ibyiza A minor nibyo urebye bigezweho nibyo byiza kandi nibyo bikoreshwa n'abantu benshi A minor ama minor niyo tugiye kwiga ubu ngubu A minor ndetse na E minor fata gitari yawe A minor turabanza wenda dufate C kugira ngo C ushobora kuba wayifashe duhereye ku murya wa kabiri hano shyira ku handi ku murya wa kane ku murya wa gatandatu mu mafureti atandukanye urutoki rwa mbere rwa kabiri rwa gatatu mafureti atandukanye umurya wa kabiri umurya wa kane umurya wa gatanu najya gucuranga kuri pe nkacuranga imirya itanu kuri C C rero yenda kumera nka imayina ruvuga ngo urutoki rwa gatatu uru urarumanura ruze rufate munsi y'urutoki rwa kabiri ntirurubangamire kandi intoki zegerane ku buryo bushoboka kuko ziri muri fret imwe dukeneye ko zitabangamira imirya izikikije ubundi urutoki rwa mbere rwo ni ibisanzwe rugomba gufata hano kandi rutabangamiye umurya wo hasi rutawubangamiye nka gutya nuvuga ngo rugomba kuba rushinze niba ufite inzara ni byiza ko uzica kuko zirabangama cyane inzara zishobora gutuma udacuranga neza vuga ngo tujye gufata A minor nk'uko wasanze ufata C ufate urutoki rwa gatatu urushyire munsi y'urwa kabiri udufate twombi kandi tutabangamiye indi mirya iyo ku ruhande uru rundi rwa rundi rwa mbere rwo rufate ahasanzwe iyo ngiyo ikaba A minor nayo ugahera ku murya wa gatanu ngira ngo murabibona murabona ko n'umurya wa gatandatu ari closed ufunze udacurangwa turahera ku murya wa gatanu pe aba ari kubitira ntabwo pe ntabwo ari ngombwa byiza gucurangira hano imbere ok iyi niyo twita A minor uzayisanga mu ndirimbo zigiye zitandukanye nuba muyibonyemo uzayisanga muri ok yes iyi ni A minor twize hano dutubiri dufate A minor iyo tugiyeho yindi rero niyo twita E minor E minor cyangwa se Mi minor ndakeka A minor mwayifashe neza tugiye ku yo twita E minor urafata nk'uko ufashe A minor utu dutoki tubiri twegeranye uratwegeza ruguru ducurange E minor ntabwo icurangwa ndavuga ngo izi intoki ebyiri ziraza muri fret ya kabiri fret ya mbere ntidufatamo na fret ya gatatu ntidufatamo
turaza urutoki rwa kabiri rimwe kabiri rwa kabiri rugafata hano urwa gatatu rugafata munsi yarwo gato iyo ni twita E minor. Yoni E minor. Ufate wegeranyije kandi intoki zishinze zitaryamye zishinze. Yoni E minor. Iba ukunze kuba muri melody nyinshi zitandukanye. Iba E minor ikunze kuba mu melody atandukanye. Ikunze gukoreshwa ahantu henshi. Ok. Iyo ni E minor. Ubu rero tugiye kurebera hamwe imyitozo idufasha kumenyera aya makote. Twarebe hamwe C, ifate neza uyibutse C, umurya wa kabiri hano, umurya wa kane, umurya wa gatanu. Kandi ugacuranga uhereye kuri umurya wa gatanu, udahereye kuri oya. G twayize nayo, ufata utu tubiri twafataga kuri C ukatuzamura. Ukatuzamura hejuru tugafata aha nangaha kamwe gafata ku murya wa gatanu kandi ku murya wa gatandatu kandi hasi kagafata neza inota nshaka ko ubanze uko rikubita neza ku buryo rivuga neza gerageza rivuga neza kakavuga neza ku buryo nidukora imyitozo uracuranga nawe ukumva ko biryoheye amatwi tukajya ku yindi A minor. Nabwiye ko ari nka do ukuntu ariko ukamanura agatoki kamwe ukagashyira munsi ya hano. Iyo ni A minor. Tugenda no kuyitwa E minor nanone twize ariho duhuza utu dutoki tubiri tugafata umurya wa gatanu n'uwa kane. Wa gatanu, wa kane. Tugakubita imirya yose ya gitari yose kugira ngo mwabonye ko nta murya n'umwe tudakubita. Imyinshi iriho open, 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 uvuga ngo tuyikubita. Tutayifasheho. Okay.